Nawe nakangu nagaze ku muhanda itegereje note y'igihumbi ngumva bice rekubwira se kare nubwira se umva sister gabanya umuvuduko kubera yuko usanga ntago umuzi umva sister gabanya kubera yuko ubwira se ntago ushaka umva bire kubita icyo ushaka ukomereza ushaka ufata ushaka kubera yuko agaciro naka tuvuge batatuze ubusima bwacu bwose gusa wani pimora nsaba imana cyo mwishuru mana cyo mwishuru wante myukancira kwisi gusa nyikifa munta ya mama marira yarisutse nari mana cyo mwishuru mora mfite inzozi mana usama inturira ubusima mese nabi mana cyo mwishuru kuko wante myukancira kwisi ubusima bwanje mese nabi mese fo gusa mfite inzozi zo kunjira muri stu nagaragaza imana yanjye benshi bakange abatanzi bakamenya ndetse nawe wamenya ashize iminsi ginyende yurira twiga ivuze induru imena inyamaswa zose amatwi ni nyamaswa mani gaz vip mambo yanare mujya mubona burya n'igisambo yaranguriraga none n'ikibikora yewe no kuyibona bisigaye ari tombora waida kuri umuntu jyewe nk'abandi ntare iriya njye iranyenda igumye imvuge nabi nkomeze nicare abanye rya mpushi itera iryinyo igifu cyanjye cyumva icyanga cyayo mpaka kwino nkawe nk'umunyamakuru dufasha uzajya utuvugira uzajya uvugira abana b'imihanda uzajya abana b'imihanda kuko aho turi turababaye n'agahinda amarira ahora ashoka buri munsi gusa ngize imana nkagafata nagaragaza benshi nafasha abana b'imihanda nafasha abagore basunguza imihanda nafasha abagore basunguza agataro ku mihanda nakerekana buri kimwe cy'abantu benshi batashoboye nako nakifuza ko mugenzi wanjye yaburara mu Yes, this is Rwanda Paparaz TV. Ikiganiro ni lifestyle nkuko mumaze kubimenyera tuba twagiye imihanda twagiye ahantu henshi ntawe tutabagerera. Uyu munsi nanone twasubiye ahantu hari urubyiruko. Uru rubyiruko rwabaye kwa Kabuga. Rwabaye ahantu henshi bafatirwa mu buryo bwa ba Marine. Uyu munsi ngo nabaraperi. Basigaye barapa batugiye kuganira nabo hanyuma tuvuga batubwire ubuzima bahari ahantu babaye banatubwire n'ibindi tutazi bitandukanye ariko kandi icyo twifuza wowe icyo tuba tukwifuzaho nta kindi ni subscribe kuri Rwanda Paparaz TV hanyuma tukitwikira tukabasha kubana namwe nkuko natwe tuba twabagendeye tukabagerera kuri buri hamwe hose reka tugerageze turebe icyo tuza kubakorera ni ukuvuga ngo tugiye kuganira nabo nibo tugiye kubana nabo n'urubyiruko na musore umwe na abasore babiri n'umukobwa umwe uyu mukobwa twigeze kubana nawe mu kiganiro ubushize ni nawe wanavuze ati noneho nagiye mu itsinda ry'abasore babiri aba basore bakaba ngo barabayeho ba Marine barabayeho kwa Kabuga bakabagiye twatugiye kubana nabo muri kino kiganiro kanda subscribe kuri Rwanda Paparaz TV hanyuma badutwikire muko dutwikira ubwo nta kindi baratwereka inganzo bafite hanyuma duhite dutwika twimanukira duhera kwambaye umukara witwa nde bro vuga cyane Imana iranzi Samuel Imana irakuzi Samuel mujye muzamura ijwi nk'abaraperi ngo ariko iki ariko izina ry'ubuhanzi ryanze inde Buddha ngo bamwita Buddha ngo niryo zina rye ry'ubuhanzi numwe ku basore tugiye kubana nabo muri kino kiganiro hanyuma uyu wa kabiri yitwa nde amazina y'ababyeyi banyita niyo mugabo Jamari niyo mugabo inde One P boy wa mu sister rero uyu we ni wa wundi twaganiriye witwa Yvonne Yvo kutavuga. Nge ni tukamukama ni vona kubura kerwanye ndu umwana w'umuhanda. Uri umwana w'umuhanda. Aya mwabyumvise. Haraje hashe sasa. Harabanze umwe. Hanyuma mu buryo bwa gihanze. Katubanzize kuri uyu w'ibumoso wambaye black aduhe kapera hanyuma twinjire mu kiganiro mukundisha abantu bagiye kureba ikiganiro bavuge bati babana bari kwa Kabuga. Kandi ubushize Yvonne yanambwiye ko ari mari yigeze kubaho Marine. Aha, reka duhere kuri uyu wambaye umukara. Kwita kapera. Ndirimbo ngiye kuririmba. Yumva uko ubishaka nyine ariko. Ntacyo bitwaye twe. Twagiye. Muri pariki nubwo atari ho mba
nahuye n'intare y'inka ziri hiri tutumba kujya huye n'inyende igigurira imineke igihani mamba yizuritse zamurijwe ashize iminsi ginyende yurira twiga ivuze induri imene inyamaswa zose amatwi ni nyamaswa mani gaz vip mambo yanare mujya mubona burya n'igisambo yaranguriraga none n'ikibikora yewe no kuyibona bisigaye ari tombora waida kuri umuntu jyewe nk'abandinare iriya nge iranyende igumye imvuge nabi nkomeze nicare abanye rya mbushi iteri ryinyo igifu cyanjye cyumva cyangwa cyayo mpaka kwino byo nibyo muri mwe aha twagiye kwa kabiri nawe adukubite dukubite cyo bita kapera tubanze twumve uko gahunda zimeze byo banyita umuhungu mukuru muri karitsiye baranze gusa amazina nanditse nagariyo nakuriye imihanda ubuzima bwanjye barabuze harahiye ko n'umuntu utanzi bose baranze ahantu hose ngenda nakubufasha gusa barananije nafutse mu muryango utifite gusa mama yanaye nabwenge nari nzi nakuriye imihanda cyo ubuzima bwanjye nijye gusa bo tuba turi kumwe barabisi one p boy ndi umwana w'imihanda nakuriye kugasima usibye imana jyo mwishuri harahiye koko Mana cyo mwishuru n'igisi byanje dafukira abana ndafukira abana b'imihanda ufite ishamba nimba ushaka gufasha gwino ufashe umuhungu one p boy n'umwana w'imihanda nakuriye imihanda ubuzima bwanjye bose barabuze gusa aho nciye hose bahacisha umuriro banshinsha banziza banziza ubushura kandi sindi umushura kandi nshobora mbikujya ku mutima mana ryo mwishuru mana wandemye menyera ubuzima bwanjye umenyera umugati kuko aho ndi mu marira ndi mu gahinda Mana cyo mwishuru mbigusabye mbikujye ku mutima umwana w'imihanda narababaye bose barabisi ndasaba gusa icyo nasaba abanyarwanda nyikujye ku mutima nagira ngo mbafashe ubufasha banyure muri ubu buzima kuko ndababaye ndashafuye mfite byinshi byo kuvuga gusa mfite imana ufite inzozi zo kubona kutogeza bimeze bite gusa nimugera nzakora ibirenze banye tumuhungu wane pi byanjye ninjye mbisi imana uyu mwana ararwaza mwamwumvise ararwaza ku kintu cyitwa rap ngo ni one two boy araririmba cyane azi rapper aha Yvonne nawe nagaze ku muhanda itegereje inote y'igihumbi mwumva beach rekubwira se kare nubwira se umva sister gabanya umuvuduko kubera yuko usanga ntago umuzi umva sister gabanya kubera yuko ubwira se ntago mushaka umva bire kubita icyo ushaka ukomereza ushaka ufata ushaka kubera yuko agaciro naka batuvuge batatuzi ubusima bwacu bwose gusa wani pi mora nsaba imana cyo mwishuru mana cyo mwishuru wandemye ukanshyira ku isi gusa nyikiva mu nda ya mama marira yarisutse nari mana cyo mwishuru mora mfite inzozi mana uzampa indurira ubuzima meze nabi mana cyo mwishuru kuko wandemye ukanshyira ku isi ubuzima bwanjye meze nabi meze fo gusa mfite inzozi zo kunshyira muri situ nkagaragaza imana yanjye benshi bakamenya abatanzi bakamenya ndetse nawe wamenya icyifuzo mfite ni uko mwamfasha nkava muri ubu buzima Kuko mbayeho nabi ndara munsi y'ibiraro imihanda ndiruka bwakira marira agashoka agaruka ni kubega imirongo wowe uri aho ngaho urabibona gute mana yo mwishuru nawe urabisi niwe umenyera umugati nkawe nk'umunyamakuru dufasha uzajya utuvugira uzajya uvugira abana b'imihanda kuko aho turi turababaye n'agahinda amarira ahora ashoka buri munsi mora nambaza imana yo mwishuru uzamenyera ibyanjye umuhungu wani pi gusa narajyanditse nabuze ubufasha mbonye ubufasha nk'inzira muri sto nagaragaza imana benshi batanze bamenya gusa icyubahiro cyanjye nuko nagaragaza iki gihugu cy'u Rwanda nakivukiyemo baranze gusa ngize imana nkagafata nagaragaza benshi nafasha abana b'imihanda nafasha abagore basunguza imihanda nafasha abagore basunguza agataro ku mihanda nakerekana buri kimwe cy'abantu benshi batashoboye nako nakifuza ko mugenzi wanjye yaburara mufuka mese neza wane gusa icyo nagaragaza imano yangirubahwa wane
ayo cyanze bayigesa kure kabisa umwana w'imihanda banyita one p boy man aha mwabyumvise rero abana ba hano hari impano zitandukanye abana bahungu babiri n'umukobwa umwe yitwa Ivona reka noneho tujye kuganira nawo muri kano kanya mu kiganiro lifestyle uwo mwumva kuri mikorone vide frank mbanageze impande zose nkagera kuri bamwe nta muntu numwe Rwanda paparazzi itareba cyangwa itagomba kugeraho buri mwese tugomba kumugeraho reka twinjire mu buzima busanzwe noneho mutubwire urugendo rw'ubuzima bwanyu ukuntu mwabayeho Yvonne ubushize yatubwiye ko yabayeho Marine igihe kinini ndifuza kumenya ko namwe haba niba mwarabaye muri ubwo buzima bwa Marine hanyuma ku buryo umuntu ashobora uri kureba iki kiganiro yagira icyo yakuramo ubuzima bwa Marine kuri mwese this is lifestyle kana subscribe ukurikirana ibiganiro byacu kuri na comment share reka twumve ubuzima bwabo aba bana kwahuye nabo batubwira ko bagomba kuganira nabo kandi bose bigaragara ngo barafunzwe babaye kwa kabuga babaye mu station atandukanye ya police kaduhere kuri uyu uri hagati ari nawe murapere none hatubwire uko banyita niyo mugabo Jamari n'ababyeyi ariko amazina y'uburaperi banyita one people nk'umwana w'imihanda uvuka Gasabo ikibazo nagize mu rugo wacu nta bushobozi bafite nisanze ndi ku mihanda bwa buzima bubi nawe urabyumva cyane cyane umuntu agenda aca mu buzima butandukanye yego kujya gushaka imibereho urabibona ukuntu nsani bwa buzima buduhengeye gushaka akazi nanakabuze ndatashye ariko ikintu njyewe cyane cyane ikintu cyambabaje ni uko naje gusanga naravukiye mu muryango utifashije cyane cyane nk'iyo ndebye nk'abandi bana twavukiye igihe kimwe bameze neza nanjye usanga ku mutima nibasa byinshi gusa ikintu nasaba abanyarwanda muri rusange abanditse amatwi n'abo turi kumwe ahangaha barimo bakurikirana iki kiganiro mvuga yuko ni uko benshi cyane iyo batubonye badufata nk'abajura ibisambo iki badufata nk'abantu tudafite agaciro ariko kuri genda mukiri aho ngaho ntimwivuga ibyiza cyane n'ibibi mwabayemo mubibwira abanyarwanda ni ukuvuga ngo babafata nk'abajura cyangwa nk'ibihe nka ba Marine ntimwabibayemo nimwigeze kubikora turashaka muvugisha ukuri yanjye ubuzima buragora namwe murabizi hari igihe ubuzima bugutegeka gukora ikintu utashakaga ariko ukagikora kwa ko ari ngombwa mu yandi magambo mwabayeho Marine mwaranibye mwibye benshi byagenze gute kugira ngo ube muri Marine cyangwa nawe utekereze kuyivamo ngiye bitewe n'ubuzima nahuye nabo yego mba nare munsi kiroranya bugogo ibyo mwidebe ndabizi ibiki ibiryo byo mwidebe ndabizi urumva Marine ibyo twakorana ni byinshi ari ku muhima ari adobandi amateka barayazi ariko kubera ko ari igihe usubiza amaso inyuma ukabona yuko uri kugenda uhomba byinshi yego abanye ngo maze mbe Marine yo ku muhanda reka mpite mbwira mbe Marine yo mu nzu kuko nari Marine yo hanze yego urumva noneho mu gihe bagiye muri Marine yo mu nzu bafashe intera irenze urumva noneho ubu tuvugana mu gihe ngiye ndi kubona abaturage abanshishikarije kugira ngo banyumve n'abatari kunyumva kugira ngo basi wenda bitewe n'inshingano ngiye mfite ku mutima wanjye no mu bwonko bwanjye yanzo organisation hejuru ntabwo muhanda mushaka uhitamo kuvuga uti reka mbivemo aha hanyuma wewe wambaye umukara ubuzima bwawe wabayemo ni ubuhe wigeze ufungirwa wigeze ufungwaho mu bintu byawe barafunzwe kenshi cyane
kabisa. Tubwireho ku buzima bwo gufungwa uri muri gereza uri muri station ya police cyangwa ni baranagiyeho na mageragere mutanga ubuhamya abantu babunze. Naga ari heza kuko na ahantu gera ukiheba. Eh. Na ahantu umeze nkaho uri wowe uri wenyine kandi ariyo nabandi bantu. Mm. Abantu ni habi cyane. Eh, mwafunzwe muzira iki tabi cyangwa ubumarine? Itabi. Itabi. Gufata nka marine bakagukomezanya. Eh. Gufata ni tabi bakagukomezanya. Kandi ibyo bintu yo kubigosa. Cyaba bakagushinja tabu tanarimwa. Bakagushinja tabu tanarimwa. Yego. Tabu tanarimwa. Kugushinja utari utari umujura. Eh. Yego. Ariko bitewe n'akazi kakani joro. Urarugira kugirango nabone ko ubuzima bugomba kugomeza n'ubwo bakatagubangura umujura. Yego. Guru mumata, garu taru mumata, taru nu muzur, taru nu muzur, pini am gona, vana cum inti a cu ichum. Aha, hanu mare ca tu jecuru imura periwa cu hagat. Na we tub gire, na we jazu funguaho. Ah, jo we tufuga nam fi cu akabuga. Aha, aku busima bujani na hari anu busima wabashita. Cu akabuga tu kumva chan, kumva chan cu akabuga. Stas, ubuzima bwo kwa Kabuga mu butubwireho tubwumve tu tujya tuhumva cyane ngo harafungirwa abantu hafungirwa abantu b'inzererezi abacuruza ubutaro mu buryo butemewe tubwiremo ukuntu haba hameze biba bimeze gutya. Ah, kwa Kabuga narahageze n'ubundi reka mbabwire ikintu cyanjyanye. Eh, cyakujyanyeyo ni iki? Bafatanye ubujura, banshinze ubujura, urabizi ni kwa guhiga bikanga i Kigali nawe urayizi. Nagiye guhiga mu buzima, nkuye n'umuntu nyine ndavuga ati agafone reka nkatware ngatira. Buratandukanye. Nkimara kugera rero bukomeye. Gusa njyewe ikintu nasaba abanyarwanda ndetse n'abo turi kumwe amasaha nuko bafasha nk'umuraperi wa NP bakankura muri ubu buzima. Kuko mfite byinshi byo gukora ahubwo nuko nabufasha nuko nta kintu nakigezaho. Ibyo wari ufungiwe warabiretse wabaye umwana mwiza buryo ubujura waraburetse n'ugitega abantu ngo bibe cyangwa gucukura amazu y'abandi. Ah, nari umujura byose narabikoraga ariko ibyo byose ngiye nyikimara kuvara kwa Kabuga narabiretse ubu ngubu nsigaye ndi umwana ujya mu yandi magambo rero kwa Kabuga buriya wasanga hagorora nubwo muhanga nubwo muhanga mujye mukavuga ko mwakubituwe twa turakunda kwa ko bati batutekereza byinshi bibi byiza urumva nimpungure mu karya impungure ntibaziba hasi ziryama hano utishyura yego urya ibiryo utishyuye urumva ita nawe bitekereza nkuko nawe uri mu makosa yego utari mu makosa nako hari ibyo utishyuye cyangwa ugira uturya mota kodesheje yego wavuga rero ko hari ahantu bagorora ntiyaba tabeshe baragorora hari abajya ntago hajyaje imbwa imbwa igiye igwayo hari abajya yose barengana basa uburyo igwayo hari abajya barengana batara batabafatiye mu cyo barabafata bamwe na bamwe ngo ngo nafungiye bwa mbere ararwaye morora arya ngo ni morora corona aya urukundo barwita ngo kirata amuro amuro ariko umugabo witeye urukundo ko ari uzuru akavayo yambwa agiye ora kwa ko agiye kurwarira yambwa gahita ipfa maze ntabwo byipfa uru ruhinja akavuga ntabe nta ariko ivo gusa njye nagezeyo gusa ukuntu nagezeyo nari nzi numvaga bahumva kuko n'ubwa mbere nari mfunze gusa nagezeyo gusa ubuzima bwarahindutse uko nagezeye uko nagarutse siko wagarutse ubu nabaye umwana mwiza ndahiga kazi rero muri make harabagoroye Yvonne nasaba abanyarwanda muri rusange ndabona unayura ubwo washonje ndabizi ariko se kuba ari kubona ko basi mundawe sari febre reka nkubaze Yvonne wewe kwa Kabuga wagiye wakoze iki ni zanzembe wari wateye umuntu nasize umuntu natwaye frat watwaye frat frat ya televiziyo warayumutwaye wisanga kwa Kabuga maze kuyimutwara nanye ntayire ko naze nyereza umujama wanjye uwo mukorana mu yandi magambo urumva na icyo akoze kintu namukunde yaransuye yaraje aragusura kuzanira amata ibyo kurya yaraje ibyo
nabonye uramutse aho waviriye iyo frat warayisanze cyangwa wasanze barayimwanga nyine se burikumba nayo wayisaga koko barabwiza kuri afite ubwenge ufite no muzwa tekere wahereje umujuru nawe wipe umujuru we no muzuru was ari umujuru mikirundise muyandi ari umujura ibundi nari warajura isanga mu yirya nyuma ibaze wayisanze ariko nawe bahise bayitwaye barayitwaye yazize muri make ariko ariko muri izi nshuti zawe nagusanganye nabo ndizera ko nta numwe mwari mufatanye nta numwe twari dufatanye twese twarahindutse twese turabasinze urabasinze mutiringa akabije gusa njyewe ikintu numva nasaba abantu muri rusange uko uri kudukoresha ino interview ikintu dushaka gusa ikosa ntabwo urizi umva mubwire urumva Ariko Bana batambaza twagiye muri rap kugira ngo tujye ku musozo w'ikiganiro nyapuri kimwe wanipa amazina baransi gusa ikibura n'ibice n'inyinjira muri stu imana pite uko nabona ibice n'inyinjira muri stu ndi kumwe na mushiki wanjye twabaye k'ubuzima bubi turara ku mihanda turara twiruka bakagishimurira ariko ntituza nubwo tuvuge kwa kabuga n'ishuri rirenza n'ishuri Tugeze ku musozo w'ikiganiro twakoranaga noneho reka buri muntu agenda avuga icyo yumva ashaka bamufasha muri ino mpano yanyu mufite y'ubuhanzi mwabaye ku mihanda uyu munsi ntimukiriyo mwari abajura ntimukiba noneho nimugira icyo mwisabira abadukurikira kuri Rwanda Paparazzi TV hanyuma dusoza ikiganiro gusa ngiye ikintu nasaba abanyarwanda muri rusange gusa umuntu afite inzozi nyinshi cyane yego kuva na kera nakuze nkunda umuziki cyane gusa inzozi zabonye umuterankunga wamfasha agafata impano yanjye tukaba twajya muri studio ndabizi cyahindura abanyarwanda benshi muri rusange gusa nk'umwana wakuriye ku mihanda urumva ku mihanda ubuzima bubi cyane abenshi baba bagufata nk'umuntu utishoboye nk'umuntu wananiranye nk'ikirara kandi urabibona uko nsa nyine nawe urabibona ijisho riraguha gusa njyewe ikintu cy'abanyarwanda muri rusange nuko mbonye umuterankunga vuga ubangura tujye ku wundi mu muziki wanjye yaba nkuriye murakoze cyane twagiye kuri uyu wambaye umwenda w'umukara nawe nabwira abanyarwanda twakundi abantu twese tubayeho tubabaye tu abantu benshi barabi urashaka urumva ushaka kuva muri buno buzima iki dushaka no kuva mu buzima iki kibura ni ibishoro ntago wavuga ngo urajya gukora business runaka nta kintu ufite muri make turasaba ubufasha mukeneye n'aba manager ngo babafate babafashe mu byo mu studio mutwike muri make dushaka ubufasha aho twagiye kwa Ivona umusazi wacu nawe gira icyo tubwira baneye inkunga mu gitugu urumva umuhanda nkawuvamo yego bakanera inkunga ngo nanjye mbe street yo ku muhanda urumva nanjye bite nk'aba DJ yego
kubumva byaba byiza kurusha okay babumvise rero ikiganiro cya lifestyle kuri Rwanda Paparazzi TV hanyuma aba nawo n'urubyiruko n'abana n'abasore twagiye bafite impano zitandukanye twaganiriye nabo aho twabasanze mu gasabo biba ngombwa ko mbegera nabo bari barambwe bati uzaze tuganire nyuma nza gusanga banaziranye na Yvonne hanyuma ndabasangana babanza kutwereka impano yabo bafite hanyuma rero byengeze ku musozo w'ikiganiro ikiganiro akagaruka mwebwe mumva mudukeneye cyangwa mudukunda ibyo dukora mukande subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV hanyuma tuzasubira imana ibaheza gere rubyiruko anke turagukunda cyane yego urakoze cyane yakoze cyane rwose.